Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana ni umwanya dukunda ni umwanya twishimira kubera ko ijambo ry'Imana turarikunda ijambo ry'Imana turarikunda kandi tuzakomeza turikunde kubera ko twahishuriwe agaciro karyo mu buzima bwacu ijambo ry'Imana rero ni ryo muyobozi wacu aha harimo impuguro nyinshi ushaka kugira ubuzima bwiza ushaka kubaho neza ubuzima bunejeje Imana ubuzima buguwe neza inama zose uzikura mu ijambo ry'Imana nakoze kuza mu nzu y'Imana rero Imana ibahe umugisha ntabwo byari byoroshye ngerageje n'ikirere hanze uko kimeze ariko Imana yadushoboje Imana ihabwe icyubahiro mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana Imana yampaye reka tubaze dusenge Mana turagushima ko wadushoboje kuza mu nzu yawe turagushima Mana ko waturinze ibihe byose bitambutse wabaye mu ruhande rwacu turabibona twabonye neza yawe mwami icyubahiro ni cyawe wakoze rero kudushoboza kuza mu nzu yawe wakoze Mana kuduha imbaraga zo kuza icyubahiro Mana turakiguhaye twahageze kandi twabanye nawe Mana twakubonye tugeze mu mwanya mwiza rero kumva ijambo ryawe uyu ni umwanya ukomeye imitima yacu rero iturize imbere yawe kumva icyo tubwira kandi twumva ijwi ryawe mwami ntitwinangire imitima ahubwo dushyire mu bikorwa icyo ijambo ryawe ritubwira njyewe ugiye kuvuga rero ntaba ari ngiciye bugufi njyewe bugufi Mana kugira ngo icyubahiro kibe icyawe kandi abumva ijambo ryawe bafashwe naryo n'abazaryumva nyuma nabo rizabafashe kugira ngo mwami ku isi hose abantu bakomeze kuyoborwa n'ijambo ryawe urakoze rero kaduturuze imbere yawe hakorwa ubushake bwawe gusa byose tubisabye mu izina rya Yesu amena amena ijambo ry'Imana rero nahawe uyu munsi turarisoma muri Zaburi ya 15 Zaburi ya 15 ni Zaburi ya Dawidi Dawidi muramuzi nk'umuntu w'Imana intwari y'Imana Dawidi muramuzi uburyo yatoranijwe hakiri mutoya Dawidi muzi ishyaka rye mu gukorera Imana Dawidi ni umuntu Imana yavuzeho cyane iramushima ivuga ko umutima we rwose uhuye n'uko Imana ishaka ni ikintu gikomeye kumva Imana yavuga ngo Dawidi afite umutima nk'uko ibishaka ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu gikomeye ugitekerejeho kubera ko kugira ngo Imana ikwishimire ikuvugeho ivuge ko ufite umutima nk'uwishaka ni ibintu bikomeye cyane Dawidi rero turamwubaha natwe kuko urumva umuntu wavuzweho n'Imana gutyo nta utamwubaha Zaburi ya 15 rero niwe wayanditse kubera ko Dawidi yaranditse avuga Imana neza ikintu cyatumaga Imana inamukunda cyane nuko yayivugaga neza yavugaga Imana neza akayivuga ukwiri yari yarahishuriwe amenye ibyo ikunda amenye ibyo yanga nuko Imana nayo iramwishimira icyaduha natwe tukayatumenya dushakashaka tukamenya ibyo Imana yanga natwe tukabyanga tukamenya n'ibyo ikunda natwe tukabikunda Dawidi nuko yari ameze yari azi ibyo Imana yanga akamenya ibintu bibabaza Imana nane akamenya n'ibyo Imana ikunda akamenya ibishimisha Imana akanagerageza yego yari umuntu ariko yari wa muntu ugerageza icyaduha natwe mu minsi nk'iyi tukagerageza Imana idufashe cyane reka dusome rero iyi Zaburi ya 15 nk'uko yanditswe na Dawidi ni Zaburi nyine ya Dawidi iravuga ngo Uwiteka ninde uzaguma mu ihema ryawe ninde uzatura ku musozi wawe wera nugendera mu bitunganye agakora ibyo gukiranuka akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we utabeshyeresha abandi ururimi rwe ntagirire nabi mugenzi we ntashuke inkuru y'umuturanyi we mu maso ye umunyagisuzuguriro arahinyurwa
ariko abatinya Uwiteka arabubaha. Icyo yarahiye naho cyamugirira nabi ntivuguruza. Ntaguriza ifeza kubona indamo zirenze urugero cyangwa ntiyemera ibiguzi kutariho urubanza. Ugenza atyo ntabwo azanyeganyizwa. Iyo ni Dawidi wabyanditse, ni amagambo akomeye abenshi muri twe twari dusanzwe tuyazi, ariko Imana ibiyagaruye kugira ngo tuyatekerezeho. Kubera ko ijambo ry'Imana iyo rivuzwe riba rireba nyine abaryumvise. Abaryumvise Imana hari ikibi ibashakaho, ibishaka ko batekereza kuri iryo jambo, ibishaka ko bibaza. Ijambo ry'Imana nituryumva tujye dutekereza. Kubera iki rije, kubera iki ari ingeri bwiwe, hari icyo Imana ibishaka gukora. Imana idufashe cyane. Aha ngaha rero Dawidi yitegereje arebye nuko Imana imeze, n'ibyo ikunda, n'ibyo ishaka, n'ibyo yanga. Yibaza ibibazo, aravuga ati Uwiteka, ninde uzaguma mu ihema ryawe? Iki kibazo ngira ngo abantu benshi bakibaza muri iyi minsi, ninde uzaguma mu ihema ry'Imana? Ninde ngo ninde uzatura ku musozi wawe wera? Ni ikibazo buri wese yakwibaza. Ninde uzaguma mu ihema ry'Imana? Ninde uzatura ku musozi wayo wera? Mu yandi magambo wanavuga uti mu by'ukuri ku isi turi abagenzi, turagenda tugana iwacu mu ijuru, aho tuzaba ubuziraherezo. Noneho ni ikibazo wavuga ati se iri juru ninde uzarijyamo? Turi mu isi turi abagenzi, ninde uzinjiramo? Ninde uzarijyamo? Kubera ko turabivuga, turabiririmba, turanabishaka, ariko bakwibaza ngo ninde uzagerayo? Imana idufashe cyane. Aha rero Dawidi mu bugenzuzi bwe n'umushakashatsi bwe no umwuka w'Imana wamuyoboraga atanga igisubizo. Aravuga ngo nugendera mu bitunganye agakora ibyo gukiranuka. Birasobanutse. Nugendera mu bintu bitunganye agakora ibyo gukiranuka, akirinda icyaha, akava mu byaha, agakora ibyo Imana ishaka, akayoborwa n'ijambo ry'Imana, agakiranuka. Ngo niwe uzarijyamo, aho niwe uzatura ahera h'Imana. Imana idusobanurire bene data. Ngo akavuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we. Ukuri. Ubushize twaganiriye ku ijambo ukuri. Kukura ari ukuri, kandi kuhatsinda ukuri, kandi ku iherezo ry'ibihe hazatsinda ukuri. Aha rero Dawidi nawe abivuzeho, aravuga ngo nuvuga iby'ukuri nk'uko biri mu mutima we. Umuntu uvugisha ukuri niwe Imana yemera. Aha tuhasobanukirwe. Umuntu uvugisha ukuri agahamanya n'umutima we ko ibyo avuga ari ukuri, uwo nguwo Imana iramwemera. Kuko hari ababeshya nkana, kandi nawe akaba azi ko ari kubeshya, kandi Imana dusenga ntibeshya, ntibeshwa. Icyo tujye tukimenya. Ukuri rero. Ngo ntagire nabi mugenzi we, ntashyushye inkuru y'umuturanyi we. Umuntu utagirira nabi abandi, umuntu udashyushya inkuru z'umuturanyi, uwo niwe Imana yemera. Mu minsi nk'iyi duhagazemo, ibintu byo kugira nabi birezi. Abantu bari kugirira nabi abandi, Imana ntabibikunda. Abantu barashyushya inkuru cyane, noneho byagiye n'ahagaragara, nta bikiri ibanga, nta kintu na kimwe kikiri ibanga, byose hanze. Abantu barashyushya inkuru ku manywa y'ihangu, abantu barashyushya inkuru isi yose ikabibona, ariko ibyo ni ikizira imbere y'Uwiteka. Ni ikizira. Ngaho Imana iradukebuye. Ni ikizira. Imana idufashe cyane.
ngo mu maso ye umunyagisuzuguriro arahinyurwa ariko abatinya Uwiteka arabubaha. Uwo muntu Imana yishimira mu by'ukuri hari abo kubahwa tuba tugomba kubaha, ni ku ijambo ry'Imana rivuga. Aha rero ijambo ry'Imana tubwiye ngo abo kubahwa cyane ni abantu batinya Uwiteka, abantu batinya Uwiteka, abantu bakorera Imana, abantu bari mu muhamagaro, abo bantu tugomba kububaha. Ariko hari abantu mu by'ukuri ubona bisuzuguza mu mikorere, bisuzuguza mu mivugire, bisuzuguza mu mibereho yabo, ukabona umuntu mu by'ukuri akora ibintu nawe ubwe bimusuzuguza. Imana idufashe cyane. Ngo ariko abatinya Uwiteka arabubaha. Icyo yarahiriye naho cyamugirira nabi ntiyivuguruza. Aha ngaha bishatse kuvuga ko niba twarakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, tukakira agakiza, tugomba kubihagararamo, tugakora icyo ijambo ry'Imana rivuga, ntidutandukire. Ni ukuvuga ngo tugume mu byo twemeye, tugume mu byo twemeye, tugume mu ijambo ry'Imana nk'uko riri, twe guhindurwa n'ibihe. Ibyo twiyemeje mu murimo w'Imana, ibyo twiyemeje mu gukorera Imana imirimo myiza, ibyo tubigumemo. Ntihagire ikiduca intege, ntihagire ikidukoma imbere, ntihagire ikiduhinyuza. Imana idufashe cyane. Naho twaca mu bikomeye, naho urugamba rwaba urugamba, ariko ibyo twiyemeje, ibyo twavuganye n'Imana, ibyo Imana yatuvuze, ibyo natwe twayibwiye, ibyo twemeye kureka, dukomeze tubireke by'ibyaha, mirimo myiza twemeye gukora, dukomeze tuyikore. Aha nicyo bishatse kuvuga ngo ntabwo uri zifeza kubona indamu zirenze urugero. Umuntu uzatura ahera h'Imana ntabwo ari wa muntu uguriza abantu ngo bakuremo inyungu. Niba umuntu akugujije mugurize, hanyuma azakwishyura nyine ibyo wamuhaye. Ariko we kuvuga ngo akurengereze, turi kuvuga ku muntu uzatura ahera h'Imana, turi kuvuga umuntu uzajya mu ijuru. Izi ni inyigisho tuba turi kumva kandi tuba tugomba gushyira mu bikorwa. Ngo cyangwa ntiyemere ibiguzi kutariho urubanza. Ibiguzi utariho urubanza ugasa muri iki gihe abantu barasa nk'aho bari kugurisha abandi, nk'abari gutanga abandi, abantu bari guhemuka bakurikiye amafaranga. Icyo ngicyo Imana icyanga urunuka. Niba ushaka kuzahagarara ahera hayo, icyo ngicyo ukirinde. Kwakira ibiguzi ngo ukunde uhemuke, ibyo ni ikintu Imana yanga urunuka. Ngo ugenza atyo ntabwo azanyeganyezwa. Uwirinda, uwirinda muri ibyo ngibyo, umugaragu w'Imana Dawidi yanditse, we n'umwuka w'Imana ugahagarara neza ukirinda. Imana nkunda kwitanga amasezerano, ubu nabikora neza ntabwo azanyeganyezwa. Imana ishimwe. Nuhagarara neza ugakiranuka mu mutima wawe, hakabamo iby'ukuri, ukajya uvugisha ukuri, ntugambirire kugira nabi, ntushyushye inkuru ngo ube umuvuzi w'amagambo, ya ntukunde impiya ku buryo bwose zaguteranya n'abantu, cyangwa se ukajya ushaka ibirenze, ukagerageza gukora ibyo Imana ishaka, ngo niwe uzahagarara ahera hayo. Bene Data, Imana ibahe umugisha. Iri ni ijambo ry'Imana twumvaga kandi rimwe inama nziza, ririmo impuguro. Turi abagenzi kandi turagana mu ijuru, ariko kugira ngo tuzagereyo hari uko tugomba kugenda, hari uko tugomba kugenda, hari uko tugomba kwitwara, ari nayo mpamvu ijambo ry'Imana turikeneye, kubera ko riratuyobora rikadukemura. Imana ibahe umugisha ariko kumva ijambo ry'Imana. Mwuka Wera dushoboze kurishyira mu bikorwa, Mwuka Wera dushoboze gukora ibintu byose bizatuma duhagarara
umusozi wera w'Imana. Kadusenge. Mana turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye, iri jambo rirakomeye ririmo impuguro nyinshi. Imbaraga zo mu ijuru zitwururukire zizushoboze kurishyira mu bikorwa. Mwa uduhe kwirinda, uduhe kwigengesera mu minsi nk'iyi, iminsi igoramye, iminsi y'ubugoryi. Uduhe kwigengesera no gukora ibishimwa nawe. Iri jambo rero rizagira umumaro mu bazaryumva n'abari kuryumva ubu. Reka Mana twese duharanire kuzagara ku musozi wawe wera, dukora ibishimwa nawe. Reka icyubahiro kibi cyawe ibihe bidashira, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera.